Okay, ndakeka noneho munyumva. Ngiye kubaha amakuru, uri butinde arasanga agiye, kuko aya ni ayo ku isoko neza, aya ni ayo ku isoko, hahandi turi buvuge duti reka suka nkuzamure umbere ko host, wenda wowe uraba ufite akarezo. Nongere mbibutse ko ndi mu misozi ya Nyabibwe hejuru, amasasu ameze nabi, Kavumu. Ndagira mbabwire ko nta ndege n'imwe ushobora kwikubita hasi Kavumu, zahagaritswe. Indege ntayo ishobora guhaguruka cyangwa ngo igwe, byabarangiranye. Kandi ubu ngubu mbabwira urugamba rwahereye saa 11 za mu gitondo, n'uyu munsi ruracyambikanye. Ndaje mbabwire ingabo Neva yamennye hariya zitagira umubare. Suka, uranyumva? Ndakumva neza cyane Muhire, ndakumva cyane. Ewana, Imana 100%. Imana ishimwe ubwo uri kunyumva. Ngira ngo amakuru yawe, Suka? Meze neza Muhire, wowe umeze ute ahubwo se ahubwo? Nanjye meze neza, twe twaratashye. Mwebwe Ni ugutaha rwose. muracyari mu buhungiro, mukomeze mwihangane. Oya, ntawe utinda adahambira. Icya mbere ntawe cyo utinda adahambira kabisa. Rero reka wenda sinzi niba uri muri position nziza kudushyiriraho akaririmbo, mbabwire yuko Banyamurenge ndabasuhuje mwese. Igice cy'iwanyu tugiye kugitaha, ntibibatangaze dans 3 à 4 jours muri bujye kumva Colonel Makanika yicaranye n'abandi bagenzi be bari kubyina intsinzi, mu gihe bari we bamaze gukubita aduyi hariya hakurya. Icyo si igitangaza, niko bigomba kugenda, ko nta wenda kubisubiza inyuma, niwo mugambi. Tugomba guhuza imbaraga twese aho tuva tukagera, nta muntu ushobora kuducamo ibice ngo byemere, nubwo mbona benshi ari byo baharanira. Nta muntu ushobora nta muntu ushobora kugerageza kuduhangara uko tumeze, igihe cyose imbaraga zacu tuzishyize hamwe. Icyo nabagarantisa cyo ni kimwe, ni uko gusubira inyuma ntabwo bizigera bibaho. Ngira ngo mwabonye n'ibyagiye biva mu biganiro, nagiye mbikurikirana buhoro buhoro, ariko nubwo ntari mfite rezo ihagije, icyo nababwira kimwe kandi gikomeye ni uko vuba aha ngaha tugiye kubona gakondo yacu, kandi vuba aha ngaha tugiye kubona igihugu gishyashya tutigeze tubonaho, igihugu kizaba gifite imiyoborere myiza. Kongo twari tumenyereye itakiriho, hariho Kongo ifite umutekano, hariho Kongo imeze neza, hariho Kongo umuntu aragira akaba azi ko ari butahe, hariho Kongo batazakurira inka, hariho Kongo batazaza FDLR ngo igusange mu nzu ikwice, ngo ikubwire ngo ihanganire gumwe gusa, iyo Kongo itagihari. Rero ukuntu ubu ngubu bimeze niko bimeze, mukomeze musharinge. Hari amakuru ndi kwakira. Suka waba ukomeje noneho? Ego, urakoze cyane. Wari wansabye gushyiraho indirimbo. Yego. Yego, wambwira indirimbo ahubwo nshyiraho, hanyuma noneho ayo makuru ukayakira. Indirimbo yo mu Banyamurenge ivuga ngo iso ni munywanyi wa data yampaye inka, wampaye inka. Yego sha. Baye indondo. Iyo ndirimbo ndayikunda muhemenya, dufite imyumvire imeze kimwe. None ugakubiteho abarwaye imitima bumve ko turi abanywanyi sha, turi abavukanye. Mbere yuko nyishyiraho ba bandi bavuga ngo ntago dushaka M23 muri side iki ngaho, noneho muvuge. Nibagende barire bihanagure ibyo kudashaka M23 cyangwa kuyishaka, ntago aribo banzura aho tugarukira. Iso n'umuhanyi wa data, Mungurire niwo muco w'iwacu. Nyibwirira yewe wasanga sari umuwanyi wa data. Nyibwirira yewe wasanga ndi mugara cyangwa nyokorome. Bwira amakuru urava he ukaja hehe mugenzi. Yampaye inka, yampaye inka we. Iso ni umuhanyi wa data. Yampaye inka, yampaye inka we. Iso ni umuhanyi wa data. Suka, uranyumva? Ndakumva neza cyane, Muhire. Okay, reka mvuge aya makuru nyavunagura kubera ko ngize emergency igiye gutuma ngenda. Yego. Ngira ngo ukuntu bimeze ni ukuvuga ngo ubu ngubu amasasu abazi kiriya gice zigiye kunzimana, nicyo kibazo, telefone nayo igiye kuzima kandi ntabwo mpita gucaginga. Ariko icyo nababwira ni uko mugomba kuzirikana yuko ubu ngubu abazi imisozi ya Remera, Remera turi kurwanira muri iyo misozi, Abarundi bamennye ingabo, Neva yamennye ingabo, wagira ngo yazitoraguye, menya yagiye afata akazana n'abakecuru n'abasaza. Ubu turi kurwana n'22,000 by'ingabo, yibagiwe yuko twanesheje 50, ariko 22 nibyo ubu ngubu mbese uko duhanganye nabyo. Ndagira ngo turi guhanganira mu misozi ya Remera, turatera amakompora neza akagwa mu kibuga cya Kavumu. Ngira ngo ubu ngubu nta ndege ishobora guhaguruka, nta ndege ishobora kumanuka, wayimanura rwose nta mikino. Ubu ngubu ibintu byamaze guhindura isura, byamaze guhindura isura, imisozi yuzuye abasirikare b'Abarundi. Ariko mbagarantise kuva mu gitondo saa 11, ubu tumaze kugera saa 11, ntabwo turafunga sefu, nta musirikare uranywa amazi, nta mu ewana. Ku mpande zombi nababwira yuko uko duhagaze ubu ngubu, twebwe ku ruhande rwacu duhagaze neza, kandi abazi neza ugitangira muri Remera, abazi neza ugitangira iriya misozi igose Kavumu ya Remera, iriya misozi yose twamaze kuyibavanamo yose, nta musozi n'umwe basigaranye, nta n'uyu n'umwe basigaranye, twabaroshye hasi mu kibaya. Icyo kibaya nicyo turi guhanganiramo sasa, nacyo ndizera ko ubu ngubu bamaze gucika intege, ko twahumije aduyi ku rwego ruteye ubwoba. Ngira ngo Umurundi yabonye isomo riruta iryo yaboneye Iminovu. Uyu munsi ni wo wa nyuma twabahaye isomo, navuga yuko ritangaje, kuko baje ari abasirikare mu by'ukuri banatunguranye cyane, ahagana saa 11 barekura rapid fire, imbunda z'imizinga, amakompora, ibibunda biremereye kabisa, bararipura. Icyambabaje ni ukuntu bishe abaturage, nicyo kintu cyambabaje. Abagabo mbwa barwana n'abagore, bakica abagore n'abana. Ariko mbabwire ko njyewe ndabagarantire, nkurikije uburyo progression y'urugamba imeze, mushobora kumva no mu gitondo Kavumu ibaye tombe, kubera ko basigariye gusa muri Kavumu, muri icyo kibaya cyose, ugakomeza usubira za Kadutu, ariko nta handi hantu basigaranye. Imisozi yose twayibavanyemo, bari mu kibaya. Niba mwibuka neza ukuntu Goma byari bimeze, kugira mu byumve neza, muribuka neza ukuntu twari dufite Nyiragongo yose, nabo bibereye mu kibaya cya Goma, bameze nka ya nkongo yo mu kigori yagiye ikirira ikadamarara, igihe cyagera bakayotsana na cya kigori. Nuko nguko nabo navuga ko bameze. Rero Suka na ngayo, uranyumva? Ndakumva neza, Muhire. Ndagira Mu ngo gihe wenda akataranze Imana nawe wafata comment utaho. Ko nsigajemo Yego. 5% 5 gusa. Yego, urakoze cyane. Eh, Muhire, nari kugaruka ku bijyanye n'abaturage aho ngaho. Abaturage bari guhungira hehe? Bimeze bite? Ese ahari abo ngabo bagizweho n'izo ngaruka bari kuvurirwa he? Bimeze bite uko? Wowe uri aho ngaho watubwira. Hariho ikibazo cy'Abarundi bagiye baviyora abagore batatu iri kujya ikorana ikintu gikomeye cyo kugira ngo ibanze ikore evacuation y'abaturage. Iri kujya ikoresha amasirene, ikabwira abaturage ati nimuhave, nimuhave, nimuhunge, bakabanza bagahungira muri enewo turimo. Ariko umuturage uri kujya yibeshya agahungira mu gice Abarundi barimo na leta ya Congo, ubwo ndavuga FARDC na FDLR abazarendo, ndagira nkubwire ko ari guhurirayo n'ibibazo bikomeye cyane. Si uko hari ikindi kintu cyaje kudutangaza, abagore babo bari kubavaho, barangiza bagahungira muri enewo turimo, akaba arizo bazamo kugira ngo nabo bibonere umutekano. Mu bigaragara mbese uka byanze bikunze n'abantu babo ntibabemera, ntabwo babemera, ntabwo babafana. Muhire, ukivuga ako kantu kw'abagore baba bari guhungiramo, kandi turabizi umutego w'izi nterahamwe ukuntu bameze. Ese abo banzi bo ntabwo bashobora kuza muri abo bagore babo bakaza hanyuma Ntabwo bishoboka, bakaza? ntabwo bishoboka, kubera ko abenshi barazwi. Hari ba nyumba kumi baho twafashe. Aba banyumba kumi basobanukiwe abaturage batwara. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu briefing ihari ni ukuvuga ngo ni ukubona umu etranje udasanzwe muri iyo quartier urimo, warangiza akaza kwiyandikisha akiyanzuza, yamara kwiyanzuza ahasigaye tukamenya ninde uharaye, aturutse he, ni igiki kimuzanye, yarangiza agahabwa uburyo bwo kubaho. Ntabwo turi butinye kubivuga yuko twebwe turi kubafata neza, kandi mu by'ukuri abari kuduhungiraho ntabwo bari kuburara, mu gihe guverinoma iri kujya yica abo yari ifite. Suka. Muhire.